Reka turebe ingaruka zirindwi zishobora kuba ku bantu bamara igihe kinini badakora imibonano mpuzabitsina. Ubushakashatsi bwakozwe n'abaganga b'inzobere mu ndwara z'umutima n'indwara zo mu mutwe, bagaragaje ko hari ingaruka zirindwi zishobora kuba ku bantu bamara igihe kirekire badakora imibonano mpuzabitsina. Ingaruka ya mbere dushobora kubona aha ngaha ni abantu bahorana igihunga, guhorana ubwoba, guhora bahangayitse mu mutwe. Ibi ngibi biba ku bantu bamara igihe kinini badakora imibonano mpuzabitsina. Ashobora kuba mubana ariko umwe akorera kure undi akorera kure, mukajya muhura wenda rimwe muri weekend, n'icyo gihe muhuye muri weekend kubera ko muba mwahuye munaniwe ugasanga munabikoze nabi. Ibi ngibi bikaba byatuma umubiri wanyu udakora umusemburo bita ocytocine, kandi iyo ocytocine niyo igenda igatunganya imisemburo ikorwa mu bwonko, igatuma ubwonko bukora neza, bikakurinda cya kibazo cyo guhora ugira igihunga, guhora ufite ikintu kimeze nk'ubwoba n'ibindi bituma mu bwonko bwawe hatagenda neza. Rero iyo ukoze imibonano mpuzabitsina umunsi ku munsi ntumare igihe kirekire utayikora, bituma uwo musemburo wa ocytocine ukorwa neza, bityo bikakurinda ibyo bibazo byo guhora uhangayitse, guhorana ufite igihunga bitari ngombwa. Icya kabiri twabona aha ngaha gikunze kuba ku bantu bamara igihe kirekire badakora imibonano mpuzabitsina, ni uguhora bagira utubazo two kwibagirwa. Hari ubwoko bubiri bwo kwibagirwa, hari icyo bita amnésie anterograde n'icyo bita amnésie rétrograde. Amnésie anterograde ni ukwibagirwa utuntu turi aho ngaho, ukibagirwa aho washize imfunguzo, ukibagirwa aho washize telefone, ukibagirwa aho wabitse akantu, mashini yawe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mu gihe hari icyo bita amnésie anterograde. Amnésie anterograde ni igihe, amnésie rétrograde ni igihe wibagirwa ibintu bya kera, ukibagirwa nimba igihe anniversaire ya runaka yabaye, anniversaire y'umugore wawe cyangwa umusheri wawe. Ibi ngibi rero bishobora kukubaho, utwo tubazo two guhora wibagirwa utuntu duto duto, igihe umara igihe kinini udakora imibonano mpuzabitsina. Ikindi twamenya aha ngaha ni uko umuntu udakora imibonano mpuzabitsina umunsi ku munsi bishobora gutuma ubudahangarwa bwe bugabanuka. Ibi ngibi ni ibyagaragaye muri ubwo bushakashatsi bwakozwe. Ikindi twabona aha ngaha gikunze kubaho cyane ni ikibazo cyo kubura ibitotsi. Usanga abantu bamara igihe kirekire, yaba abagore yaba abagabo, bamara igihe kirekire badahura nk'umugabo n'umugore, bakunze kugira iki kibazo cyo gusinzira kubera ko umubiri wabo uba udakora umunsi ku munsi umusemburo wa prolactine na ocytocine, kuko niyo misemburo ikorwa cyane, ikorwa ku bwinshi igihe abantu bahuye bakora cya gikorwa cy'abashakanye. Rero iyo umaze igihe utabikora, iyi misemburo iragenda ikaba mike, bityo rero bikaba byatuma ugira ikibazo cy'ibitotsi, ukajya ubura ibitotsi. Ibi ngibi noneho bikazakugiraho izindi ngaruka. Tuzi ko kubura ibitotsi byatuma uhora uribwa umutwe, ukajya uribwa mu ngingo, ukumva mbese umubiri wanegekaye, wabuze imbaraga, ukibaza impamvu, nyamara ikibazo ari uko umara igihe udakora icyo gikorwa cy'abashakanye. Ikindi twamenya aha ngaha cya gatanu cyaba ku bantu bamara igihe kirekire badakora icyo gikorwa cy'abashakanye, ni uko baba bafite risike nyinshi yo kurwara indwara z'umutima. Tuzi ko abantu bari gukora igikorwa cy'abashakanye baba bameze nk'abantu bari gukora siporo, kuko iyo mumaze kubikora uba umeze nk'umuntu umaze kugenda n'amaguru ibirometero 15. Rero iyo siporo uba uri gukoresha umutima wawe bituma ukora neza. Iyo umaze igihe kirekire rero utabikora, ushobora kugira ingaruka zo kuba warwara umutima, icyo bita myocardial infarction cyangwa infarctus du myocarde. Rero birumvikana. Ikindi cya gatandatu twamenya aha ngaha ni uko umuntu umara igihe kirekire adakora icyo gikorwa ashobora kugira ibibazo, cyane cyane nk'aba baribwa cyane mu mihango, cyangwa akagira ibintu byo kuribwa mu ngingo, akagira ngo hari ibindi bibazo yarwaye, akagira ngo yarwaye rubagimpande,
kandi wareba neza ugasanga ari iki kibazo cyo kuba amaze igihe kirekire atarakora imibonano mpuzabitsina. Icyo twamenya aha ngaha ni uko iyo abantu bari gukora imibonano mpuzabitsina, umubiri wabo ukora umusemburo bita endorphine, kandi endorphine ni umusemburo ugenda ukagabanya uburibwe, ni icyo bita analgesique naturel. Iyi analgesique naturel rero ituma uburibwe bugabanuka igihe wakomeretse, igihe uri mu mihango nturibwe, igihe ingingo zawe zananiwe wakoze urugendo nturibwe mu ngingo. Rero ibi birumvikana ko igihe umaze igihe kirekire udakora icyo gikorwa, izo endorphine ziba nkeya cyane, bityo rero ukajya uribwa mu mihango, ukajya uribwa uri mu gihe cy'uburumbuke, ukajya uribwa mu ngingo n'ibindi, ukagira ngo ni ibindi bibazo, ukajya kwa muganga bakabura indwara, nyamara ibi byose bitewe na kwa kundi uba udakora cya gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Ikindi twamenya aha ngaha cya nyuma, ni uko igihe mudakora icyo gikorwa cy'abashakanye, urugo rwanyu cyangwa couple yanyu iroroha cyane, iba fragile cyane, ku buryo mushobora kugeraho mukumva nta n'icyo bimaze kubana nk'umugabo n'umugore, mukaba mwatandukana, wowe ukagira wenda ngo ni umugabo wawe cyangwa ni umugore wawe wagize ikibazo, bamushutse, kandi mu by'ukuri ugasanga ari uko muhora mumara igihe kirekire mudakora imibonano mpuzabitsina. Ikindi twabibutsa ni uko imibonano mpuzabitsina itandikwa kuri ordonnance, nta muganga uzigera kwandikira kuri ordonnance ngo genda ukore imibonano mpuzabitsina 4 ku munsi cyangwa 5 ku munsi. Ibyo ni ibyo mugomba kwiyemeza, mugafata umwanzuro, mukamenya ko ari ibintu bibafitiye akamaro. Ntabwo bifite akamaro gusa mu rwego rwo kubyara, ahubwo bibafitiye akamaro ku mpamvu nyinshi twavuze haraguru.